mu ijosi, ushobora kuba wamwegera ukageza intoki zawe mu ijosi ze, ukaba wamukorakoraho, ukaba wazamura umunwa wawe ukajya urigata mu ijosi gake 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 gake, nyine biri romantike bitarimo mekanike, kandi ujye wiyoroshya nawe ubwe mu bintu ukora, kandi nanone nimugira kubikora unamuganize, unaseke wishimye, umwereke ko ufite morali, umwereke ko ufite ibyishimo, umwereke ko unamushaka, hanyuma noneho ukaba wakoza kuri diki kuri ntoki kuri diki ye ukagenda uzamura uyikoraho gake gake, ari nako amenyo yawe ari gukora akazi ku mabere. Umva ibyo bintu bituma none uhasara asara asara, ubundi niba ubasha kuba wasisa, niba uzi gusisa, niba uzi ibintu bijyanye no gusisa, warangiza ukava kuri ya mabere ukaza ukamusisa ku mboro, ufite gukora icyo bise kumunyongera, ukajya umunyongera ukandika umunani cyangwa se ukandika zeru, icyo bita kwandika zeru n'umunani, ngira ngo murabizi munakoresha mu mayunguyungu, cyangwa se ukajya wizamuriramo mu gihe nawe uri kubikora, nawe ugasa nk'ujya wizamura ubundi ibintu bikamera nijoro. Guys, mumeze mute? Nizere ko ibintu ari amahoro, nizere ko ibintu ari uburyohe, nongeye kubashimira kandi mbabwira ko mbakunda by'umwihariko, ni kwini nk'ibisanzwe ku Mahomes TV, murabizi ko njyewe mbemera, nisuhuriza inshuti zanjye ziri mu Burundi, ziri mu Rwanda, ziri hahandi hose, babandi bose muzi nkunda, mwese ndabasuhuje. Uyu munsi rero noneho tukazanye ikiganiro cyerekeye ku batipe, rimwe na rimwe tuzi ko abahungu nyine ngo mu bashyuko ari uko twe twebwe tubonye, wenda batubonye twambaye ubusa cyangwa se bitewe n'ibibera ufite cyangwa se ikintu runaka, bagahita bashyuka ngo bagahita barongora ngo satima zabo ziba hafi, ariko ntago ariko bimeze. Burya ushobora gutegura n'umugabo cyangwa se n'umuhungu akaba nk'uko yagutegura nawe ukamutegura. Uyu munsi rero umutwe w'ikiganiro turazi kurebera ahantu satima z'abahungu ziba, ni henshi pe, ushobora kuba utahazi, ariko ukora subscribe and share and like and comment, bisanyije n'inshuti zawe cyane, ubibwire n'abandi, ubundi wiyumvire video, wiyumvire amakuru, wiyumvire ibintu byagufasha mu buzima bwa buri munsi. Ushobora kuba utaruzi ko burya n'abahungu bakwiriye gukariswa, ushobora kuba utaruzi ko n'abahungu dukwiriye kubatetesha, wenda abagore aribo bakwiriye guteta gusa, wapi n'abatipe baba bagomba guteta. Ya nk'uko bisanzwe turabizi ko umukobwa ariwe umuntu ategura, niyo tubivuga kenshi tuvuga ngo tegura umugore wawe, ariko burya n'umugabo wawe wanamutegura. Hari uburyo ushobora kuba ufite umugabo cyangwa se ushobora kuba ufite umukopi ukaba wiriwe mu rugo akaza ananiwe, kandi wowe umushaka nyine akaryama ukabona nta mudu arimo, ariko burya umugabo wawe wamugaburiye, wamuhaye keya, wamufuriye amasogisi, wamuhanagura inkweto, yagiye ku kazi umutereye agapasi, mbese ameze neza, hari ibintu byinshi bimufasha. Niba umuntu uruzara w'umuntu iyo yambaye neza agaragara neza, ya ni nayo mpamvu rero bizagufasha guhera kuri utwo tuntu dukeya. Hari ibintu byinshi wakorera umugabo akakwiyumvamo kandi bikagufasha bikazamura. Ntube niba uvuze ngo wenda ngo naramushatse, ntube kwa kundi uvuga ngo narashatse ngo byararangiye, ngo ubundi icyo naharaniraga cyararangiye, ngo ntacyo nkitegereje. Wapi, hari ibintu byinshi uba ugiye gukora, niko kazi ka mbere, niyo fiyansaye ya kabiri iba igezweho, yandi yubaka urugo, kumva ngo mwari wenda ngo baramukoreraga ibya mbere mukiteretana kugira ngo agushake, wenda kubera ko yagushatse byarangiye, ariko siko biri, hari byinshi uba utegereje gukora, hari byinshi biba bigutegereje, hari imirimo myinshi ubikwiriye gukorera umugabo wawe kugira ngo urugo rwubakeke neza kandi ibintu bimere neza. Akantu ka mbere abagore batajya bitaho, niba uzi ko ubana n'umugabo wawe mu buzima bwa buri munsi, uba ugomba kumenya ngo isogisi ry'umugabo riri hariya,
pana ibyo azakubaza mu gitondo gushora isogi siriri ngo rimwe ngo riri muri salon ngirindire mu cyumba ngirindi ngo sinzanurire isogi si boxer iri hariya mama ninete wenda niba yambara isaha wenda ishati irateye ipantaro ukabuzi ngo wenda ejo ku kazi uzambariye imyenda kandi ijyanye ujye umutegurira uko busanzwe ukuntu ubuzima busanzwe hanyuma nanataha umenye kumutegurira ayo mazi muri dushe si ngombwa ngo umwoze kuko ntiwanabishobora ahubwo yaterure uyijyane no muri dushe aze yoge umuheke ya mu cyumba utangire na mvuga ati shu nagusiga nyine utere brague nyine n'ubu umuntu mukuru cyane ngo ukabye kuvuga ngo wenda ngo ndi umuntu mukuru ngo naragigiye ngo ndacishitse ngo nditoze ngo nta bintu by'ubwana ngo bya brague mu rugo uya burya ari kintu abantu batajya bitaho kuba uvuga ngo mu rugo ngo nta brague ngo ibishye ngo ntago ngo watra brague kubera iki se ushobora no kuba umusaza aho kugana tra brague ukaganira umugabo akabona ko uri umuntu uho useka uri umuntu ufite courage mu byo akora ibintu nk'ibyo ukanamusetsa akanaseka mu gaseka rwose ukumva ibintu bimeze neza hanyuma mukajya kurya mukava kurya mukaryama ukanamwiyenzaho ntutegereze ngo wenda ngo ari ukukoreho ntutegereze ngo niwe uri buze ko kwishakira no we ubwawe wamwiyenzaho niba ubonye aryamye burya kenshi hari igihe bananirwa bakavuga ati uyu munsi nta kintu ndi bukore ariko niba uryamye niba wenda aje akaryama nawe ukabona akaryamye ushobora kumwiyenzaho kugira ngo umushimishe kandi nawe wishimishe ashobora kuryama ugatangira ukamujyanaho udutoki ukamwihobereshwa ukamubaza ukuntu ku kazi byari bimeze ukamubaza ukuntu nyine tu ukamubwira ati shira urahumura ukamubisa ukamutaka ukamubwira ibintu byiza ukamubwira ati twagukumbuye udahari dore ko uzi udahari hano ko haba hameze nk'aho ari irungu n'ibiki ugatangira umubwira utuntu twiza na baratwumva ngo nibyo akaba arahindukiye arakurebye kubera iki kubera ko watangiye umwiyenzaho na waje gake gake hanyuma noneho hari ibintu byinshi ushobora gukora ku mugabo wawe cyangwa se mu gihe mwenda gukora imibonano mpuzabitsina iya hari ibice byinshi ushobora gukorera umugabo wawe cyangwa se ukaba wamukoraho abafite ibice byinshi ushobora gukoraho bikamuzamurira umuriro bikamuzamurira sentiment bigatuma agukorera ikintu cyose wifuza kandi neza ijambo ryose uvuze rikumvikana ibyo bice ni ibihe rero igice cya mbere ni ku mutwe kubera ko burya ushobora gutangira umukora mu misatsi gake gake mubaza uko ameze mubaza uko yiriwe ibiki se ntago ugeze uhura n'ikibazo ibintu nk'ibyo ukamanuka mu gutwi burya ugutwi kujya gukora akazi ku bantu bose kujya gukora akazi hari ukuntu wegera ugutwi ukajya umubaza ukwegera yebana nabwo ugenda ubona ko ari kugenda yishika gake gake yishika ukabona nyine ari kwinjira muri mudu ukuntu gake gake byatangiye yihagazeho ariko kubera uko gutwi aragenda yishika ahandi mu ijosi ushobora kuba wamwegera ukegeza intoki zawe mu ijosi ze ukaba wamukorakoraho ukaba wazamura umunwa wawe ukajya urigata mu ijosi gake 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 nyine biri romantike bitarimo mekanike kandi ujye wiyoroshya nawe ubwe mu bintu ukora kandi nanone nimugire kubikora unamuganize unaseke wishimye umwereke ko ufite murari umwereke ko ufite ibyishimo umwereke ko unamushaka icyo gihe nawe agenda agushaka gake gake ukumva niba byatangiye akatagukoraho atangiye kugukozaho intoki ya bintu nk'ibyo noneho muve mu gatuza umanuke hano hari abantu benshi bakunda kugira impemwe abagabo ushobora kumukora ku mwemwe ukagenda umukoraho gake gake naho hamuzamurira umuriro warangiza ushobora kumukora no ku mabere burya abagabo nubwo badafite amabere ariko bagira imoko akamoko gatoya kaba kariho nako burya kajya gakora umuti ushobora kugafataho ugatangira ugakoraho ugakaraga n'intoki zawe buke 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 aho rwose ubu tuvugana aba yatangiye kuzana umurego kuri aho ngaho hanyuma ukaba wakaraga ku kamoko gake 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 ugahinduranya n'akandi gutyo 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 ukugenda ubona nyine agenda azamuka warangiza
ugaca bugufi ugashyiraho ururimi kuri ako kamoko, cyangwa se ugashyiraho amenyo ukagashyira hagati y'amenyo yawe, ukagenda ukaraga n'amenyo, ukaraga n'amenyo, ukaraga n'amenyo. Nshuti yanjye, aho hantu aba ari ahantu h'ingenzi ushobora gukora umugabo akaba yashyugwa. Hanyuma mu gihe uri gukoza amenyo kuri ako kamoko, ukaba wamanuka ukajya hehe, hahandi aho bibera byose, ukaba wamukarisa kuri diki ye uyikoraho, ariko ni nako uri kuba wafata kuri iyo moko. Ibyo nabyo byamufasha. Hanyuma noneho ukaba wakoza kuri diki, kuri ntoki, kuri diki ye, ukagenda uzamura uyikoraho gake gake, ari nako amenyo yawe ari gukora akazi ku mabere. Umva, ibyo bintu bituma noneho hasara asara asara. Ubundi niba ubasha kuba wasesa, niba uzi gusesa, niba uzi ibintu bijyanye no gusesa, warangiza ukava kuri ya mabere ukaza ukamusesa ku mboro. Icyo gusesa ni iki? Igihe ufata ururimi rwawe ukagenda umurigata ku mboro, cyangwa se ukagenda umurigata kuri diki, ukamurigata neza, wamara kumurigata ukaba wayishyira hagati mu munwa neza, ukayonka ukayonka. Andi umugabo avuga ati yee baba na yasi ndayigwaye kandi satari. Umva ugasanga neza arasaze, handi yumva agiye kurangiza akavuga ati wapi baburetse, ubundi akaza agakora akazi. Hanyuma nawe yuzi ko umugabo ari kukurongora, ikintu uhita ukora aho ngaho. Ntago uhita uceceka ngo uvuge ati ubwo ngubu birarangiye, akazi nakoraga karangiye, nanjye kabankorera akazi. Hari byinshi uguma ukora, hari utujeste twinshi uguma ukorera umugabo wawe, ubundi ibintu bikamera neza. Ufite gukora icyo bise kumunyongera, ukajya umunyongera ukandika umunani cyangwa se ukandika zeru. Icyo bita kwandika zeru n'umunani, ngira ngo murabizi, munakoresha mu mayunguyungu, cyangwa se ukajya wizamuriramo wizamuriramo wizamuriramo, mu gihe nawe ari kubikora nawe ugasa nk'ujya wizamura wizamura, ubundi ibintu bikamera neza, ubundi imibonano ikaryoha. Hanyuma ntabwo ibyo byose ubikora ucecetse, ufite kuba wavuga ukataka ukamubwira uburyo aryoshye, uburyo azi kubikora, ari we muntu wa mbere, ubundi ibintu bikamera neza. Iyo ni imibonano iba iryoshye pe, kandi yatangiriye hasi ibintu bimeze neza, mwavuganye neza, mwakoze iki, wamushimishije, yagushimishije, ubundi nawe mwarangiza ukavuga ibibazo byawe byose ushaka. Icyo gihe uba washimishije umugabo wawe ku rwego rwo hejuru, handi yicara akavuga ati basi njyewe mbwira icyo ushaka cyose, wankoreye umuti. Aho hantu rwose wa mugore nta kuba utagize pe, uba wamushimishije, uba wamukoreye buri kimwe. Erega buriya ibintu byose byaba neza kandi bikaryoha ubishaka. Uzategura umunsi umwe uvuge ati njyewe umugabo wanjye ndi bumuhe keya itandukanye n'indi minsi. Birashoboka ko ushobora kuba wenda uyu munsi uvuga ati ah, mfite imirimo myinshi, ndwaye umugongo, ndwaye ibiki, mukaba mwabikora nabi. Ariko igihe ufite umwanya, igihe wahaye wageneye umugabo, akavuga ati njyewe iki gihe runaka ngomba gukorera umugabo wanjye neza, ngomba kumutegura, ngomba mbese bya bintu, nawe wicara akavuga ati njyewe rwose uyu munsi ndahakeye umugabo wanjye, ndamukorera ibintu bitandukanye n'ibyo namukoreraga, ubundi ibintu bijye mu mahoro. Burya urugo rwiza ni wowe urwitegurira, ni wowe ushaka ko rwubakika uko ushaka, wakubaka uko ubishaka utagendeye kuri bariya. Fata umugabo wawe neza rero, ujye umenya gutegura umugabo wawe mu gihe ubona atameze neza, cyangwa se mu gihe ubona ameze neza, ntibigukange. Ubundi urugo rwawe urebe ko rudashimwa n'abantu, rugashimwa n'Uwiteka. Bisanzwe ni kwini nk'ibisanzwe ku mahumbezi TV. Ndagushimiye cyane kandi murabizi ko mbakunda. Babantu bifuza ko tubagira inama namwe ni karibu. Babantu babaza ibibazo bitandukanye turabasubiza rwose, niba ufite ikibazo ntibizakujene kubaza ngo tugusubize. Ikiganiro ni ubutaha. Ciao ciao.